nagira ngo yangusoza cyane no kuza no kwikina Brave Division ibyagaciro cyane kuba wahisemo kwibanira natwe tukugeza byinshi cyane bigiye bitandukanye hano tugufite showbiz entertainment byinshi yabigezweho imyidagaduro cyangwa se makuru agiye avuga ku byamare bigiye bitandukanye banze ariko ku subscribe tujye twibanira tukugezeho byinshi cyane bigiye bitandukanye utasiga handa this is home of entertainment njya nkwisubizanyiri kubona ngo ninde tujye kuvugaho bamwita Isimbi the model uyu mukobwa mu minsi ishize ibyavuzwe nuko yari yavuye mu itsinda rya Kigali Boss Babes ko batakiri kumwe ngira ngo hari na mugenzi wamusimbuye ntekereza ko ari witwa Alicia Dos ngira ngo wamaze kumusimbura ubwo yavagamo ngira angaha yari Dubai yasohokanye n'umukunzi we yari yasohokanye n'umukunzi we bagiye kwinjoyinga n'ibisanzwe bafite amafaranga enjoyinga bikomeye cyane sasanga ahanga yagize amahirwe kuhahurira n'umugabo twavuga ukomeye cyane w'umustari uyu ni umugabo w'umunyarijantine w'umustari kubera guteka guys umustari kubera ko ari umutetsi ukomeye hano muri Argentine nyine ariko angaho bari bamutumiye Dubai bakaba barahuriyeyo uyu mugabo akabashe no yaragaragaye ku gikombe cy'isi bwo yifotozanyaga na Lisandro Martinez umudefanseri wa Man U akaba n'umudefanseri ikipe y'igihugu Argentine ubwo batwara agakino gikombe ari na Isimbi the model akaba yarabashe guhura n'uyu mugabo ndetse bakanifotozanya ni ikintu gikomeye cyane ko ari umugabo uzwi mu isi kuba yakira selfie ntabwo cyangwa se kuyafata ifoto nawe ntekereza ko atari ikintu kiraho cyoroheje ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo ubuzima bwe burakomeje nyuma yo kuva muri KBB cya Kigali Boss Babes Isimbi the model byabo nta amafaranga kabisa nta amafaranga ye baba yafite pe yafite menshi cyane ngira ngo urabona ngaho uyu ni umukunzi we ngira ngo ni umugabo we amafoto yagaragaye basezerana mu mategeko umugabo w'umuzungu kabisa ubungubu bwari bwo buzima uyu nguyu Isimbi the model ibereyemo nawe akaba ari rwiyemezamirimo ukomeye cyane umushora abantu ukomeye cyane ngira ngo nyuma yo gusurayinga baba ari n'abakozi bakobwa bafite amafaranga menshi iyi ni shop izwi nkugeza this is Brave TV show komeza ubaye natwe kugeza andi makuru abagiye agezweho muri entertainment.